abarozi ntibakene ifunguzo ziwawe si nk'abajumu bo gukora mu kanwa uzubahunga kuma kwa musanga yagira ngo tirabona imana bakabona abagore uzi kuvuga ngo mugizi yinga mu masenge sho kurabona abagore ntubona imana nimba utinya abantu ukicamba uyu mubiri wewe n'umugabo n'abantu hawe uza ndakurahira kuri ntakwizera ufite kuzokuzura baza bahamba bagashiraho beto uzozuka uzozuka baza baje guhamba bagacukura bakagerefa ubu nyine babona ifaranga bene wanyu babatwerere bagashiraho beto bagashiraho na makaro uzozuka uzozuka baraguhamba nyubwoba wewe nimba baza bazishaka bataza baziba baza badandaza bakunguka ugabanyije kurya n'amasaha atari kuri gahunda ugakora usevinga boruhuka girisfara uyuzi ara abantu baza barya bakarya n'amasaha atari ayo kurya ara abantu baza barya bakarya n'amasaha atari ayo kurya akarya amafaranga yari akarya adashonje kugira gusangwa yamara taziringiro byejo ta plan ta gahunda ariko iyo twizera imana nubwo abrahamu atatu nubwo israheli itotwemo imana ni ndakawa twese hari igihe abahungu baza banezerwa kazi na gutya ukamubwira ngo imana ni nka nyirarume cyangwa se wa ni ndakawa twese tukazitwifatira mu tukandi yo gusubiza nanjye yo gusubiza icyo yaguhaye yo kintu icyo yampaye yo kigwa aho yakugejeje sinkigihembe washire ndashira nkumwaka sinkikinyejana sinkikinyagihumbi ahorawe ngaho mu majepfo ngaho iburasirazuba ngaho mu mujyi hagati ngaho hirya no hino we na banaka ngo nabakozi b'Imana gituma ububyutse bukubamo butafasha umugore wawe nguze umuja uzosenyera abandi imiryango kubera comportement mbi uzureke nimbukirana bazotekereza ko uri umusambanyi uri indaya y'abari nubwo utazubikora kuko iwo kwishyiraho icyo gise iyo baretse nimba warashatse umugore mubi uzi gutera isoni zo kujana mu bana uzi utaramira mu wawe njye nigeze gukora akazi ku buzamu tugatarama nkuko gitaramo cyagera hagati amasaha kare ndasohoka hanze ngahamagara njyewe gutarama narakuze kishura amafaranga yawe abwira umuntu ngo mfashe amafaranga ejo sinzakore waye umuzizi wawe n'uwanjye ngiye gutarama igisenge kishuraye amafaranga kuri fasha akazi gutya umunsi umwe umuhungu umwe arambye ngo jedeo ndi karame ngo nzokwirukana nsibikunda yari shefu uzonirukana wansabiye akazi ngo nzokwirukana yari shefu ndamubwira ngo nzokwirukana nzokwirukana usubira iwanyu cyangwa utangire kubumba amatafari amaze araraka umujinya umara ingingo si n'ubu gupimira uyu mugabo ndambukanje igikondo mbwira abagabo b'inshuti zanjye tubageza dusengana ku musozi muri afurika ntinabwiye shefu ukuntu none mumfashe kumusengera twagiye impaka imana indinde kabisa ngo buceye amasinde bamanguka imodoka yageze akoresha abantu bayimba uraho sha ndaho waranirukanye cyangwa warakwiye
mutima gwari ugiye gusura muri teko cyo kandi wewe kandi nawe uravuze muzanuka jewe ntibazanuka na nzosize jewe nasabye akazi nzogasize buriya abantu batari seriye mu buzima bazageza imyaka myinshi baba ni wabo ngo ise na nyina bazabahaha nyamara uri umukozi w'Imana umukozi w'Imana umuntu udakontribuye waba yaragejeje imyaka y'ubukuru agiriranga muntu uri umukozi w'Imana kuri deserteri muri quartier wamara ukama wumva wabusinyika isirimba wakuyemo n'inkweto izi mikrofone ndabona mufite nyinshi sans fil hari ababa bafite izifite imigozi nta mikrofone wabuze ukamukandagira umugozi pastor akakureba akaza yikuze wamukubita mu rusengero mubwiriza ibice 12 umurongo wa mbere iturangiza gusoma turashima imana iturangiza gushima imana turaganira amen mubwiriza ibice 12 umurongo wa mbere bibiliya iravuga ngo uje wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe iminsi mibi itaraza n'imyaka itaragera uzaba uvuga uti sinejejwe nabyo amen turashimira imana se w'umwami wacu yesu kristo imana yabanye natwe iminsi yose yatambutse ikaturindana n'imiryango yacu ikaturindira mu mirimo dukora ya minsi yose kugeza habayeho impamvu y'igiterane izatuzana hano iwanyu ibana natwe mu rugendo rurerure ariko iratuyobora itugeza hano wahasize harejo waharaye n'uyu munsi ikomeje kuturinda imana yabanye natwe ihabwa icyubahiro turashimira nanone ubuyobozi bw'itorero n'umushumba wa dutekereje nyuma yo kwakira icyifuzo cy'urubyiruko bakadutumira tugafatanya nabo gusenga imana imana ikabitwemerera kuza tukagera hano mushumba ikaze ryanyu ndetse hamwe nabo mukorana imana iribahera umugisha turashimira nanone urubyiruko rufite iyerekwa ryiza rubasha gutekereza kugira ngo mu mpera z'umwaka muri byinshi bamenye babashe no gukora igiterane namwe mwagize neza gutegura igiterane imana ibahe umugisha turashimira abakozi b'imana batandukanye twari tugize igihe tutabonana imana yarinze natwe ikaturinda ugendeye aho twari duherukaniye twagiye dusangira amakuru y'abantu benshi batakiriho ariko kuba imana yaraturinze namwe ikabarinda tukaba twongeye kubabona imana ihabwa icyubahiro turi hano rero kubera impamvu y'ivugabutumwa n'ejo tuzaba tuhari ndetse no ku cyumweru kuwa kabiri kare tuzataha hano hari abavandimwe benshi n'inshuti abo tuziranye n'abo tutaziranye gahunda itugenza ni iyi abantu benshi begereye hano bazaze turamukanye hano mu ijambo ry'imana nta gahunda zindi nyinshi dufite urugenzi rwacu n'uru kandi tuzarukora turumaximize ku bw'ubuntu bw'imana hanyuma dusubireyo yesu ashimwe cyane hari umusore twakoranye ejo ubwire mugenzi wawe ibyo twavuze naho wowe ibyo twakubwiye nanone bigumane hanyuma tuganire
Yesu abaha umugisha. Mbahaye kaze rero mu ijambo ry'Imana kunda kuganira ndimo kugenda. Tazangera hariya, ngirengere na hariya, shobora no kumanuka hano. Birashobora no gushika nkaguma hano. Ariko ibyo nibiba ndibabwiye mbere. Amen. Uyu ni umunsi wa kabiri tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Hari n'amakuru batubwiye ko dushobora kugira igitaramo nijoro. Twasezeranye ko tuzaganira amagambo agera kuri 12. Ejo twavuganye abiri. Bavuga abiri. Ejo ku mugoroba tuzavuga abiri. Ugazaba bayangana. Urubyiruko ngo zababaye 18 kandi tuzageza 18. Abandi ku 8. Tekereza ko kugeza ejo azababaye angahe? Ejo ni kuwa gatandatu. Ku cyumweru hazaba hariho ane. Mu gitondo abiri, nimugoroba abiri, ugagere 12. Ayo tuzaganiraho mu kuwa 18 muhaye asubize nta. Ayo tuzageza. Amen. Turashimira Imana ko mwitabiriye muri benshi kandi beza. Ndabona mufite ibyishimo byinshi by'ijambo ry'Imana ndetse no kuramya no guhimbaza. Nituzagusoreza kugihe neza turaza gusubira duhimbaza Imana twese dufatikanije kubw'icyubahiro cy'izina ry'Imana. Amen. Kugira ngo tubashe kujanirana nabo tutari kumwe ejo, ndavuga bukeya nihuta ibyo twaganiriye ejo. Ahari ejo twaraganiriye, twasomye hano ubundi dusomye, tuvuga amagambo abiri, insanganyamatsiko cyangwa teme dufite ivuga ngo uruhare rw'umusore mu kugira ate gukorera Imana. Muzamumfasha kuko ni mwebwe mwateguye giterane. Twavuze ibintu bibiri. Twavuze ko mu ruhare umusore yagira, zaza mvuga umubare namwe mubivuga bari hano, ndaza gusubira mu zo tuvuga none. Twavuze ibintu bibiri. Icya mbere twavuze iki? Kwitanga umaramaje. Twasomye mu mubwiriza igice cya 9 umurongo wa 10 havuga ngo umurimo wawe wose werekejeho amaboko yawe uwukorana umwete. Icya kabiri twavuze iki? Kwemera kurerwa cyangwa gutozwa, kuko ntawaba umwarimu atarize, ntawakwigisha atarigishijwe, ntawayobora atarayobowe. Amen. Ibintu nk'ibyo. Uyu munsi rero turavuga andi magambo abiri, kandi ndashima Imana ko hari urubyiruko rwinshi, kandi turaganira duhaye turirimba nubwo ijwi ritameze neza, ariko turabikora gutyo. Uruhare rwa gatatu umusore yagira kugira ngo akoreshe igihe cye neza kandi agaragaze uko akorera Imana, icyo tuvuga cya mbere none ni ugukiranuka. Ndaza kukigarukaho. Icyo tuvuga cya kabiri, ukwemera kuyoborwa no kwizera, akamenya n'akamaro ko kwatura cyangwa kuvuga. Ni ibyo bintu byombi tuganira. Amen. Buriya basore ni abantu beza. Ejo tuganira twavuze ko Imana ubwayo ikeneye abasore, ariko kandi na Satani akeneye abasore.
itorero rikeneye abasore igihugu gikeneye abasore isi ikeneye abasore n'umuryango ukeneye abasore yes navuze gukiranuka kibanza yego cyakabiri kuyoborwa no kwizera usobanukirwa n'akamaro ko kwatura akamaro kururi abasore twavuze ko bahenze ni imari ahantu hose barakenewe nimba rero mu itorero bakenewe kandi bakaba bakeneye gusobanukirwa uruhare rwabo mu kugira ngo bakorere Imana amen bategerezwa kwitanga bamaramaje twarabivuze ejo amen ariko kandi tugiye ku ijambo rya none bategerezwa kubaho ubuzima bukiranuka biragoye cyane gukiranuka ariko birashoboka cyane gukiranuka ku bantu babasore babahungu n'abakobwa bamenye Imana amen ibyo umuntu abamo byose ibyo umuntu yemera n'umutima we wezi Imana icyubahiro ibyo ubamo ukabyemera n'umutima wawe wose amen bikujyana umwanya wawe cyangwa se bigufata igihe biranagukostinga wo byishurira iyo ufite akazi ukora kaminsi yose hari abashobora kuba bakorera hano mu mujyi rwagati cyangwa hano mu makartie no kuzamuka mu mujyi sinzi nimba mujyi wanyu uherereye cyangwa iyi hari n'abashobora gusohoka bakaja mu maprovince icyo ukora sema haleluya haleluya icyo ukora kigusaba igihe ndetse n'ubushobozi wogikora mu mvura wogikora ufite imbaraga nyinshi wogikora ufite n'intege kuko umuntu arashobora kuja mu kazi akarwarirayo ataremba tata akarwarirayo agakirirayo akagumaga birashoboka ibyo abiterwa nuko ibyo arimo gukora bimufitiye inyuma umusore rero wamenye Imana ushaka kugaragaza uruhare rwe mu murimo w'Imana akora iyo aba umuhungu cyangwa umukobwa agomba kurangwa n'ubuzima bukirana Amen. Usomere witangiriro. Kitabo cy'itangiriro. Ibice 39. Murongo wa 6 kugeza ku 14. Undi witeguye rasoma mu itangiriro nanone ibice 37 umurongo wa 2 n'uwa 3 urabanza 39 itangiriro umurongo wa 6 ugeze kuri 14 uraza gusoma 37 2 3 wahabonye usome kwa kundi wasomye ejo wasomye neza cyane somi byanditse ntusomi byo tekereje 39:6 abitsa Yosefu ibyo atunze byose yego mu byo amubikije ntiyagira ikindi agenzura keretse kwita ku byo yajyaga arya Yosefu yari mwiza wese afite mu maso heza hanyuma y'ibyo nyirabuja abenguka Yosefu aramubwira ati turyamane maze ariyangira abwira nyirabuja ati dore databuja ntagenzura ibyo mubikiye
byo mu rugo ndetse ambikije ibyo atunze byose muri uru rugo nta wurundutamo kandi ntacyo yasize ngo akinyime keretse wowe kuko uri umugore we none nabasha ne gukora icyaha gikomeye gityo ngacumura ku mana akajya abibwira Yosefu uko bukeye ntamwumvire ngo aryamane nawe cyangwa abane nawe bukeye yinjira mu nzu gukora umurimo we ari nta bandi bagabo bo mu nzu barimo uwo mugore afata umwenda we aramubwira ati turyamane amusigira umwenda we arahunga arasohoka abonye yuko amusigiye umwenda we agahunga agasohoka ahamagara abagabo bo mu nzu ye arababwira ati dore yatuzaniye umuheburayo sorry yatuzaniye umuheburayo wo kudusekana gasuzuguro yanyegereye ngo aryamane nanjye habarisha ijwi rirenga maze yumvise nteye hejuru nabaje asiga umwenda we iruhande rwanjye arahunga arasohoka amen amen muri cyo gitabo 37 murongo wa mbere n'uwa kabiri ho ni hagufi cyane hanyuma tuganire Yakobo aba mu gihugu cy'ubusuhuke bwa se nicyo gihugu cy'Ikanani uru ni rwo rubyaro rwa Yakobo Yosefu amaze imyaka 17 avutse yaragiranaga na bene se intama mu busore bwe yabanaga na bene Biruha na bene Zirupa bakase akajya abarira se inkuru y'ibibi bakora amen ni bakase no kuvuga ngo nani ni bene nyina wabo baragiranaga intama za se mu rwuri bagakora imirimo itanezeza imana hanyuma akayibwira se ni bakase amen dusomye amakuru ya Yosefu wari umusore turi mu giterane cy'abasore amen rezimani cyane umusore wakiranukaga akubaha imana muri iri jambo gukiranuka turagiramo be yaryo ntoya buke turayivuga buke kubaha imana ubundi iyo dukiranuka tuba twubasha imana amen amen aya ni amakuru ya Yosefu ndahera haherukiye nze gukomereza hariya yabanjirije Yosefu yarabyirutse nk'uko abandi basore babyiruka ariko arakiranuka akundwa na se cyane ko yari yaramubyaye akuze sema haleluya haleluya akajana na bene se mu mirimo bategekwaga buri gihe kugira ngo bakore ariko bene se bagakora ibintu bitari byiza babikora ibyo bakoze byose akaza akabwira se amakuru yuko ibintu byagenze isa aramukunda Yosefu aza kugira iyerekwa agira inzozi ayo makuru murayazi cyane siyo nshaka gutindamo bene se ngo barebe imiterere ye avuze inzozi yarose baramwanga bamugirira ishari bagambirira kuzamugurisha umunsi umwe se amubwiye kubasura bamufatira mu rwuriyo yabasuye barya impamba yabazaniye baruta mu cyobo kitarimo amazi abeshimayeli babanyuzeho baramugurisha Potifara aramugura amugira umukozi wo mu rugo Yosefu arakomeza arakiranuka amen ahabwa kuyobora ibyo mu rugo rwose rwa Potifari kandi ibyo yamuhaye ho itegeko ntiyongeye kumugendaho ni ku ijambo ry'Imana ryavuze
umunsi umwe nyirabuja sema haleluya haleluya kuko bibiliya yatubwiye ngo Yosefu ngo yari mwiza wose amen nyirabuja aramwifuza ashaka gukorana nawe icyaha cy'ubusambanyi Yosefu tiyararwaye Yosefu tiyari impuissant ntabwo yari kirema Yosefu ntiyarashonje Yosefu ntiyari injije Yosefu yari muzi ariko ntiyasambana na nyirabuja kubera gukiranuka umuntu utarwaye umuntu udashonje umuntu wasabwe na shefu gukorana nawe icyaha ni abahungu bake ni abakobwa bake bohiko ariko Yosefu ubwo gukiranuka yaranze yarakiranukaga kubaha Imana kandi yari seriye mu buzima uwezi Imana icyo nabona inyuma hariyo basetse mwafashijwe ndagira ngo cyangwa abana babakinishije amen amen arakiranuka nyirabuja abimusaba kenshi Yosefu ahakana kenshi bigera ku rwego birenga aramufata ari mu mirimo ye ijambo ry'Imana ntiriza ritubwira imbaraga n'ingufu yari afite ariko ibyo ari byose ari gukubita uwo mugore ariko ntibarwana amusigira umwite aramuhunga akiranukira Imana atandukana nawe ntacyo abaye aramubeshera arafungwa Imana yakiranukiye iramufunguza iramupromotinga inzozi yarose azigeraho ubwicubahiro kizina rye amen kumwe n'abantu no gukiranuka uri wenyine ari abantu b'abasore bajya bikora utuntu abasore muri aho praise Imana icyo amen aba basaza bose mubona n'aba bakecu nta kimeza urimo bose bavutse ari bato barakura banyuze mu busore barabize hari abasore bajya bikora utuntu bashaka kuba abakristo no kuba smart igihe cy'igiterane ku cyumweru muri public hari abantu benshi akitwara neza akavuga neza bamwe bagahumiriza cyangwa bagahumura bamwe bakigira bitonzi bagaceceka cyangwa bakagira ukundi bazabagira ariko baba ari bonyine sema haleluya gukiranuka kukabananira kwifata kukabananira kwirinda kukabananira gutuza kukabananira Yosefu yakiranuka gari wenyine sema haleluya agakiranuka ari kumwe na nyirabuja kugeza igihe nyirabuja yamukeneye nta ubareba ukiranuka kugira imbaraga kurushirari anesha nyirabuja amen nimba ushaka kugaragaza uruhare rwawe mu buzima bwawe bwa gisore bwo gukorera Imana ugomba kwiga kubaho ubuzima bukiranuka amen ugakiranuka aho abantu bari ugakiranuka uri wenyine ugakiranuka hari icyo bagusabye gukora ugakiranuka ntacyo bagusabye gukora ukabaho ubuzima bukiranuka yewe yaravuze ngo gukiranuka kwanje ndagukomeje sinzakurekwa nzarinda mfa tarikura kubaho inyangamugayo hari abasore bakunda ubugayo babahungu n'abakobwa batabaho ubuzima bukiranuka bagasirimba ntibakiranuke bagapfukama bagasenga ariko ntibakiranuke Imana itubabarire bakaba beza mu rusengero ariko hanze aha ni wabo ntibamere neza ariko tugomba kubaho ubuzima bukiranuka kandi gukiranuka Imana birashoboka Bibiliya izivuga ngo mwegere Imana nayo izabegera kandi ngo murwanye satani satani nawe azabahunga iyo tubayeho ubuzima ushaka guhesha Imana icyubahiro dushaka gukorera Imana uko ibyifuza kugira ngo inezerwe
hari amahame y'ijambo ryayo twibandaho tukagenda ku ijambo rivuga tugakora uko rivuga tukaryizera hanyuma tukagira ibihe byo kwegera Imana Imana iradufasha ubuzima bwo gukiranuka ukabaho muri twe Amen urakiranuka Amen ubaho ubuzima bukiranuka ubaho Imana hari abantu ujya witegereza akakubwira ngo arakijijwe akanakubwira ngo yubaha Imana aranayikunda ariko tubaha abamuruta tiyubaha se tiyubaha abashumba tiyubaha abantu bakurusha imyaka ariko akavuga ngo arakiranuka tibikunda ko waba witwa umukiranutsi kandi wubaha Imana Amen Amen utubaha bure abayumbe bahano muri ritoro babasore ko turaganira mu ruziruko nubwo nabandi bahebwe igihe cyose mutazubaha revera wanyu n'abashumba abandi hari igisirimba cyanyu gifite nka zero virigire zero n'ibindi ntazi inyuma uko nimutamubaha c'est-à-dire nta burera baha cyangwa ubwa baha murabwanga kandi ndi wuvuga ngo bibiliya isivuga ngo umuntu ngo navuga ngo akunda Imana amen ariko yanga abantu areba azaba ari umunyaka inyoma gukunda Imana nta kuzaba kuri mu mutima we tiwavuga ngo wubaha Imana Imana ni umwuka n'abayisenga bayisengera mu mwuka no mukuri yego niko bibiliya ijambo ry'Imana itubwiye tugiye kubaha Imana amen haba niyo twiga mu ishuri iyo umuntu atarakomera mu bwongo amasomo batangira kukwigisha ibyo ureba yego yego bagashaka no kukumvisa ibinyuze mu nyurabwenge utabasha gusobanura tuza tugenda a partir de koni tuja muri enkoni tukaja mu byo tureba muri konkere tugasimbuka tukaja muri abstere iyo umuntu aja kuba sema haleluya ahera kubanda areba ahera kuba muri imbere abona Yosefu yubashe se barakundana aramukunda urukundo ruragaragara kubera imyitwarire ndetse bene se bamwangira kosa mukunda ukiranuka kwe kurakomeza sema haleluya nimuzajya mubona musengana n'abantu bakuru ukabona nta bitabo by'indirimbo z'igiswahili muzi muzotume za gushimisha mu Rwanda nagakiza muze muririmba n'abasaza mwiga indirimbo uzagakiza no gushimisha muziririmbe nibyo abakecuru n'abasaza bazabo muririmbe barabarusha no kuzimenya bazibigishe nimubona baranezere amen mubasige muri uwo munezero musiri abasaza n'abakecuru banezerewe w'Imana baririnze okovu cyangwa gushinja nta kerere bagira iyo bamaze kuneza nta mati nta kritiki iyo uherekeje umuntu ukamugeza aho ahura n'Imana iyo uherekeje umuntu ukamugeza mu munezero umunezero uza umufata ukamujera na ukaja mu zawe na ukajagari k'abasore banone amen nuko utamenya uko bakora ibintu bakarandirwa gukiranukira Imana no kuyubaha bagakora ibyo bahimbye kandi icyo twaravuze ngo umuntu iyo yanze kurerwa amen aba yanze kubaho neza gukiranukira Imana amen uriya habe nubwo wugira pasiteri utekereza ko atari mu buzutse bwinshi dukwiriye kuvuga ngo pasiteri wawe ni umuzayifu ariko ngo nategura meza uyamo agarije habe nubwo wobyarwa n'umubyeyi umeze uko ameze ntabwo wovuga ngo kunaravutse ariko papa cyangwa mama ngo ameze
gukunda kubwira abakristo bacu gusenga cyane cyane ruzo. Amen. Aho kuba mwitore. Amen. Udafashwa tacho wunguka umwaka ukaza ukumvuri wa wundi undo kaza ukumvuri wa wundi saba recommendation ugenda ha kandi pastor ayibu demeza anakusabira umukishiza kuko tiwoba hutarya. Amen. Amen. Haraho byeze kandi wogera. Nimba mukeneye sema haleluya. Kugaragaza uruhare rwanyu mu gukorera Imana mugomba kubaho ubuzima bukirana mugakiranuka iriya mu kazi muzamuje mugakiranuka mu mago mugakiranuka mu itorero mugakiranuka mu muhanda mugenda mugakiranuka muri kumwe n'abantu mugakiranuka mugenda mwenyine ubundi dore ku muntu ameze. Amen. Amen. Umuntu yahoze mu ijuru. Amen. Imana imudiprowinga mwisi ariko imuserutsa mu muryango ngo afate indangagaciro zo mu muryango zose agira ubumuntu. Amen. Umuryango uramuherekeza umwinjiza mu itorero ngo agire valere chrétienne indangagaciro z'ubukristo ahure na Yesu akizwe. Amen. Urasubira uramusendekeza umwinjiza mu ishuri ngo atyaze ubwenge akoresheje ubumenyi azagira umuntu ngo amare gukariha cyangwa ngo agere ku rugero rwiza yoherezwa mu isi ku isoko ry'umurimo ngo akore ikima yamuremeye kuzakora. Iyo wavuye kuma ukisanga mu muryango tunyure mu itore ugasimbira mu ishuri uza wiba mu isi uko nta valere ubufite. Ego umuntu ava mu ijuru akanyuzwa mu muryango akiga indangagaciro n'ubumuntu muri famiye famiye ikamwinjiza mu itore bakamusabira umugisha agakurayo valere chrétienne yatindamo akakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe ubw'ubuntu bw'Imana umuryango nanone ukamuherekeza ukamwinjiza mu ishuri. Yego. Yego. Agatyaza ubwenge kubera kunguka ubumenyi yamara kugira ubwenge akoherezwa mu isi ku isoko ry'umuri gukora ikimana yamuremeye gukora. Amen. Amen. Iyo umuntu yasimbutse etape imwe muri izo aba gito mu isi ni ukuvuga ngo aho umuryango uwo ari wo wose wovukamo. Amen. Amen. Ukarerwa neza ugasanga ababyeyi bari muri zone de confort n'abakire bakakwigisha ku kigo cyiza. Amen. Amen. Ukamuva mu rugo ukaja ku ishuri wava ku ishuri ukaja ku isoko ry'umurimo wo kwiba mwese wo bikihume n'igihomo wo bikigabo cy'ikigabo cyo mwese kitameze neza ubicara cy'igikobwa kitari serious kubera kuko hari inzego uba warare. Buriya iyo sema haleluya. Haleluya. Iyo umuntu yarezwe. Amen. Avuye kuma agatozwa ubumuntu. Akuzura umwuka. Akagira ubumenyi. Azaba hari umuntu w'Imana ufite ubumana n'ubumuntu buzuzuye. Hanyuma agahinduka umufatanya bikorwa uhoraho n'Imana. Umugabo famiye yoshima, umugabo igihugu cyoshima, umugabo ijuru ryo kwirata, umugabo ukiranuka utegereje kugaruka kwa Yesu. Abasore bashaka kugaragaza sema haleluya uruhare rwabo mu gukorera Imana bategerezwa gukiranuka. Arabasore bazahaguruka aha yabyina hano kuri kamera akabavuga ngo iwabona abaza ifu uruwo kwa bandi we turungwi wa uraza kuri uwi abi wanyara abaza ifu kamutara uwi wacu
Amen. Amen. Harabarokore. Harabarokore. Cyangwa se abakristo. Amen. Bagira isoni zo kuba abakristo. Ubukristo bugora. Umuntu akagira isoni zo kuba umukristo. Harimo n'abasore baza bagira isoni zo kugenda na Bibiliya. Ngo arayifite muri Android yiwe, bazabona atwaye igitabo. Cyangwa akagifumbata nta valere n'imwe yagikuyemo. Ishobora kugayidinga ubuzima bwe. Ni umuyumbe, ariko ni umuyumbe utagira gahunda, babandi batagira gahunda s'abayumbe. Hariyo sorte zibiri z'abantu. Bitwa ko bakora umurimo w'Imana. Habaho abayumbe n'abasiriberi. Abayumbe ni abakozi b'Imana. Abasiriberi ni aba escrow gentil bo mu mijyi no mu ntara. Njyewe uko niko mbitandukanya, ndasobanura ibyo mvuga. Umuyumbe ni ijambo ry'Igiswahili ni mjumbe. Mjumbe wa Mungu ashobora kuba umuvuga butumwa yego ajana butumwa bwa Kristo abayumbe ndakima naho baksirimbere bazabasha mwivuga butumwa rigashira ntibata baksirimbere bazababizina ariko bakiba muri kare baksirimbere niba abandi bazababesha ngo Imana yavuze itavuze nabantu batagize ubureri wabo bacikiza amashuri kibuzura umwuka no ntibakunde gusoma ijambo kibabe mu bihe byo gusenga no bagakora byinshi ariko nabi gukiranuka kuba bakuri ariko umusore ushaka kugaragaza uruhare rwe sema haleluya akiranukira Imana nigeze kubaza umugabo umwe yakundaga kuja mwivuga butumwa cyane akajana n'abadamu babiri babandi kandi atarapfakaye akakando naringe ndamubaza ndize kubera ko uzuja mwivuga butumwa kwa jana n'abagore babandi uzusaba bagabo babo uruhushya ati atoya atize biteje byo tugani ashatse ko tugani uzubasaba uruhushya kuba jani abagore atoya uzushaka abandi bagore ubasigira iyo wajanye ababo atoya hari ngwano watanze kuri bari abagore uzujani ushaka kwere kuzuvuga no ti ne passe aburi seriye buri gihe ngaho mu majepfo ngaho iburasirazuba ngaho mu mujyi hagati ngaho hirya no hino we na banaka ngo nabakozi b'Imana gituma ububyutse bukubamo butafasha umugore wawe nguzo umuja uzosenyera abantu imiryango kubera comportement mbi uzureke nimbukira bazotekereza kuri umusambanyi uri indaya y'abari abagore nubwo utazubikora kuko iwo kwishyiraho icyo gise iyo baretse nimba warashatse umugore mubi uzu gutera isoni zo kujana mu bana uzu taramira mu wawe uwo munsi ntiyamerewe neza pe ariko bwarake yaranshinje yambwira ati ibyo wambwiye nibyo kandi hari abandi bari barabibishe baksirimbere rero
bagira bendo hano bahita harahantu nshobora kuzagera kuwa mbere umwanya muto yita kitengera ngo si hafi ya hano usanga nk'umuyumbe wa hano wagira inshuti y'umugore kitengera si mba metri za cyane si mbanza niwe bazabajana i Rwanda niwe bazabajana i Bugande uwo mugore afite umugabo afite abana muri uyu mujyi akene werafashwe ntabwo ukiranuka hari n'abazabagenda batabwiye ba pasiteri wabo akama agenda bamwandikira ati kuwa gatandatu dufite inama kandi turashaka kuzayobora ngo pasite ngo ntubizi ngo ndi imbarara amaze wagaruka ni urugero ntanze ntabwo ari byo uzi ukora wamara kugaruka pasiteri akaba ngo turashima imana ko mahirwe wamubwiye kuri telefone wagiye kugira ngo nzi ibyo wakoze nomara kukuyegereza bakaza bagukurikiye warakoze amahaniriya waragiye utanambwe wagumye ukicara mu ntebe cyangwa ukazabungira iyo umuntu akiranuka amen sema haleluya akiranuka muri byose nimba uri mu itorero rifite administration amen genza ntanga amatangazo ku cyumweru ibyo mvuga ni umukristo wese azajya kuzinduka akambwira ngo mushumba simpari ngiye Kigali ku bukwe cyangwa kubera izindi mpamvu nzagaruka next week najya kubwiriza kavuga ngo runaka yambwiye ko yagiye Kigali njye nkorera mu ntara mu burengerazuba Rusizi mu musengere mu muhamagare amen tuzamubona gatutse kubera iki tunyura mu mihanda tugenda no mu ndege zigasha uzi kuvuga ngo umukristo ufite inshingano mu rusengero arahagurutse akoze urugendo ruva nka Nairobi n'i Rwanda n'impanuka ziba muri uyu muhanda ukaza kumva gusa nyuma y'iminsi w'impanuka yarabaye umuntu yarapfuye ngo yari umundi yakoni mu rusengero cyangwa ni umuririmbyi iyo ni desordre umukristo wese utari loyal utari connecte kuri vision ya eglise ine paseri agomba kwibukira nawe muzasoma igitabo cy'umugabo witwa Dag kivuga loyauté et de loyauté cyangwa kwizerwa no kutizera uzamenya agaciro ko kuba mu itorero uri kunda unakiranuka buriya nimba mugira n'urubuga rw'itorero yego umushumba akanyuzaho message nubwo yoba ngufi ugasoma ntureacting tuburi serie tuburi connecte ku itora ariko turavuga gukiranuka ni mu mureke niko twageza tumera twese mu mureke umuntu mwaramvuze kuriya twese twabaye amen gukiranuka ugomba kugaragaza uruhare rwawe gukiranuka amen imana sinzobe sinigikara si mibiri yo singufi si mbere imana isa n'ijambo ryayo ikora nk'ijambo ryayo imeze nk'ijambo ryayo irakiranuka ni juste juge abayikunda abo yahamagaye abayize bategerezwa gukiranuka bibiliya zivuga ngo utigeze kumenya icyaha sema haleluya haleluya imana ngo yamuhinduye icyaha ku bwacu kugira ngo muri uwo twebwe duhinduke gukiranuka amen turi gukiranuka kw'imana muri kristo yesu kubera kwizera imbaraga z'ijambo ry'imana nushaka kuba umusore ugaragaza uruhare rwe uzakirana amen ariko uzi kuririmba iteraniro ringana n'iri rizi neza kutari seri ukaririmba waruhukaga ibicu buriya
buriya mbere yuko abantu bakugaya kubera amakosa ukora uba warisuzuguye mbere yuko babikubwira ubundi amen abantu ntibakizwa ku ngufu bakizwa ku bw'ubuntu bw'Imana iyo bahuye na Yesu ariko iyo wahuye na Yesu ntiwubaka imibanire amen hari abantu bazavuga ngo Imana ngo izabaha impano ngo impano ngo impano yo gusenga nta mpano yo gusengirwa ntayo ntiwosenga Imana ngo iguhe impano yo gusenga ntibaho impano yo gusenga habaho guhishurirwa no guhanura no kwera gusenga ni uko mwaje mu materaniro kubera ko mwabishatse iyo mutashaka gutera izi ntebe zose ziba ziriho gusa kandi tacha hachari kuba kuko iyi iminsi mutaza muterana ntiziza zivuza induru ariko iteka ryose iyo mwateranye muraneze amen na mahitamo muririmbye yavuze ngo mpisemo guhora nkizo kaguma mugakiza ke nzibera mugakiza urakiranuka mu byivuga urakiranuka mu byikora hari abantu bajya bavuga ngo telefone ziza zibesha abantu bose batari seri bazavuga ngo telefone ziza zibesha bise telefone zaratukuru ziza zivuga telefone ziza zivuga buri ufite mu maboko niri mu iduka niyaguye mu ruzi zose ntayibize iyaguye mu ruzi niwe uzuvuga ko yatibukiye iri mu iduka niwe wawicu iyo fite utayakije tiyo kwaka nubwo yoba yiriwe kuri sharije utayikomboje tiyo sona ni wewe umeze kuri ya wabaye si telefone Yosef wanasifi hamwe nubwiza bwiwe hamwe no gukiranuka kwiwe amen yiyufura mu kapotifari aramwikura uzi kuvuga ngo umugore w'umwana cyangwa w'igisonga ngo aragushaka arakugaburira aragutunze amen arakwempoza gukora n'icyaha nawe ukanga gusa kubera gukiranuka amen kwavuga ngo databuja yampaye ibindi byose sof ibindi byose murabyemerewe kubikora hano muri Kenya sofe ibyaha ariko abasore nibyo bakunda kuruta gukira hari abantu bajya bagera ahantu amen ahantu hakabamara nababwiye urugero twiganye na pasiteri nababwiye urugero rw'umwana umwe wigeze kuza yambaye nabi sinabibabwiye ejo reka bisubiremo kuko arabatari bahari aza ku ishuri twigaga muri kaminuza muri Iraq aja ku isoko agura kenda kaba kandi ari mukuru ngo amare aza kambaye yaje ku ishuri tubiye kuja muri Jebeyi nari umuvuga gutumwa mbaye nja kubwiriza bene data bayobora bagira ibindi aragumaraga kwe amandirika ika kuderanjama kuwabwira ntabwo ari wagiye mu isoko uguri huzu y'abana kandi uri mukuru kuragira ngo kugira gutya irakura akagusa agiri soni abandi bamwe bashaka gutekereza ngo ngo mukosheje iso abantu batazi gutekereza tibaza bahera igitekereza aho gitangira baza baje gukonfirima aho gihekera batatekereje neza ari nje na nje wamwe ifaranga zo kukagura naye namuherekeje ku isoko sinamukojeje iso yazikoreje ku isoko tumubona turi benshi mu ikanisa uriya nduzavi wanyu utitwara neza iwanyu mu rugo cyangwa aho uri wirera kubera ko wabaye mukuru ego ngo numaruze gushobokera pasteri ha
oya nibizakuru uri iyi mico kunda gutanga kurugero rw'ikinyabwoya ikinyabwoya murakiza nzabaza abantu bazi kiswahili bazamwira ko bazabacita ariko ndi mubimbwira ubunye ikinyagobwa kirya curubaba kikunyuze ku mubiri ntigitondagira ihuzo kikanyura ku mubiri cyo kubaba kandi wo kwishima ariko kiba kiguhaye ku mpano zaga cababanye kikaba gihaye imana icubahiro kuko ntikiza gihinga ntigicuruza ngo kiraguha ku mafaranga nta modoka gifite ngo kiraguha lifuti ariko gifite ubwoya kiba kiguhaye ku mugabane gifite kiba kiguhaye kiba kigusigiye buriya umuntu atanga ibyo afite iyo udakiranuka ntiwotanga gukiranuka wuzuye gukiranira ibyo umuntu yagabanye sema haleluya nibyo asangiza abo bari kumwe nawe nidushaka gukorera imana ku rugero rwiza tubeho ubuzima bukiranuka amen imana izatwizera Masongo yaravuze ngo Mungu anao watu ambao anawaamini ni watu wenye misuli ya imani wao wakipita katika magumu humtukuza Mungu katika hayo aravuga ngo hao ndio watu Mungu huwatumia ili kumsimangia shetani amen bakiranukira imana imana ikabira imana yigeze kubwira satani iramubwira ngo satani wabonye umukiranutsi wanje yo wabonye ko yubaha imana akirinda ibibi byose amen mukiranuke mu gihe cy'ubusore bwanyu mukiranuke mu magambo muvuga mugabanye ama penalty mu kanwa mu bantu hari ibintu bitandatu amen umuntu wamenye imana kandi ukunda gukiranuka agomba kumenya agasobanuke ndabivuga nihuta tuje kuca kabiri amen ugomba kumenya kuko imana ari yo gukunda amen imana data wa twese abizera imana bagomba kuyikunda imana ni yo kwizera gatatu imana yacu ni yo gushima iyo twiterera turimo gushima imana hano naho aba bantu baza bashima umwaka urangiye bakavuga nkabirya byakera ngo mushimi imana ngo yagize gutya ngo none naje nyine ngo muyimpera amashyo hari umunsi mwujujwe iyi podiyumu musanga imeze gutyo mwujujwe musanga y'amakaro yaje bizagenze ibaze abantu nko gukora podiyumu imeze neza gutyo bakagura agatuti nk'akari sente mixel bafure n'ibiti umunsi umwe ukaza uhaza ibiryo utaguze ibiryo utaguze buriya hari abantu batari seriye mu buzima bazageza imyaka myinshi baba ni wabo ngo ise na nyina bazabahaha nyamara uri umukozi w'imana umukozi w'imana umuntu udakontribuye wabo yaragejeje imyaka y'ubukuru agira irangamuntu uri umukozi w'imana uri deseritere muri karitsiye wamara ukama wumva wabuzimya igisirimba wakuyemo n'inkweto izi mikorofone ndabona mufite nyinshi sans fil hari ababa bafite izifite imigozi ukamukandagira umugozi pasiteri akakureba akaza yivuze wamukubita mu rusengero hano se ni iwanyu ukwiriye kumwiyama iwawe cyangwa iwanyu nimba akunda kuza kujyayo mu rusengero duheze imana icyubahiro sema haleluya haleluya ugomba kunezererwa imana ukamenya ko ari yo
gukundwa ari yo kwizerwa ari yo kubahwa ari yo gushimwa sema haleluya wazushimima tukwiriye gushima imana ngo numara uvuge ngo ngo nanje nyine munshirire mu gisirimba imana yakubwiye ko yarwaye imiziki urayicurangira se ifiti tempa zayo zimeze nabi kubikeneye kumva ibijwigi imana ngo munshirire ngo iminota itanu gusa pasta wamara kwageza icyenda ntanisoni nasobukwe yateranye na pasiteri wawe ngo iminota itanu kwageza cumi n'ine turi seriye ntiwogorerimo imana niyo guturwa amen imana niyo kuramya amen buriya ibyo dukorera mu nzu y'imana byose abize bagomba kuba bumva definition n'agaciro kazo gukiranukira imana amen abasore babakira hari abasore bakiranukira imana kamvuge bagera kuri babiri hanyuma nje kuca kabiri dusoza amen amen daniyeli yakiranukira imana yizera imbaraga zayo arayiramya ayisenga kenshi gashoboka hashigwaho itegeko ry'abamedi n'abaperesi ridahindurwa asabwa gupfukamira igishushanyo cyakozwe n'abantu arakiranuka amen abona ko gusenga imana gufite icyo kuzakora arasenga imana iramurokora bamuta mu rwobo rw'intare ntibyakunda amen avamo umwana aravuga ngo imana ikwiriye gusenga ni imana ya daniyeli amen ugomba kwizera imana ukayikiranuka amen amen ubuzima bwawe somera imigani utambuke wa musomyi wacu migani umunani cumi na gatatu wumve kuba imana icyo ari cyo imigani umunani cumi na gatatu kubaho uwiteka genda gahoro kubaho uwiteka ni ukwanga ibibi ni ukwanga ibibi ubwibone n'agasuzuguro genda gahoro ubwibone n'agasuzuguro nikiki n'inzira y'ibibi n'akanwa k'ubugoryi nibyo nanga amen iyo umuntu afite imbaraga bibiliya yatubwiye ngo uje wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe iyo ufite imbaraga udakoresha neza zitavangwa no gukiranuka amen igihe cy'ubusore uracyangiza ukora byinshi ugasigarana imvune n'ibihinda ukagira umusaruro muke kandi ugashima gake ndetse ukaba wogawa hafi ya bose kubera kudakiranuka tubeho ubuzima bukiranuka tugaragaza umusanzu wacu mu gukorera imana tukiri bato amen dawudi yaravuze ngo nari umusore none ngo ndashaje sinabonye umukiranutsi waretswe cyangwa ngo urubyaro rwe dusabirize ibyo kurya amen iyo dukiranukira imana iradufasha imana iratwegera imana iradupromotinga imana iradusiga amen imana iratwubaha no selema kutwubaha ikanatwubahisha iyo tuyikiranukira amen daniyeli yakiranukira imana amen yosefu yitwasura yakiranukira imana amen bene se bamugurishije bamupfukamye bamugurishije babeshe se bajya guhaha iwiwe bamubesha asigarana mugenzi wabo babesha bamubwira amakuru ye ko yapfuye ariwe bahaye baganira ukiranirwa kwabo umunsi umwe arababwira ngo muzagende muzane bucura bwabo
Amen. Uko ndazarekura simiwe n'utaramuza. Musume ngo ari herera ararira. Ngo amara babwira ngo njewe Yosefu. Njewe mabish. Njewe mabirina. Aburuko bagira. Ariko kukiranuka. Amen. Kuba huwiteka n'ukwanga. Muzu kundi gisirimba ari cyiza. Muzamu mesa ukirani kiriku. Arabantu bazatekereza ngo kuba umukristo uri mutoya ni ugushanwa n'ibishungu. Ibigezweho ni ibiki bigezweho mu gipagani. Mu gipagani ni ibiki bigezweho. Mu gikristo ni ibiki bigezweho. Uwo kubwira ngo uhitemo kuba umupagani no kuba umukristo uhitamo kandi ntabigezweho ubukristo byinshi ntimuri mu kubona ko abantu benshi atangira aririmbira Imana akaba avuga ngo nta views ziba mu barokore nta gihe YouTube izamuhemba reka ahindure ngo aje mu isi umuntu akama yikonera umurambi akawuhetsa akamanuka mu kabane kuko arashaka ubuzima umuririmbyi yaravuze ngo Yesu ni mambo yote ndani ukimpata yeye umepata vyote wacha kusumbukia ya ulimwengu tafuta Bwana Yesu upate abantu bose bahushanwa na Yesu nibo bamugira ho makenga iyo dakirano kuzushanwa n'ima bavuga utowaje ukavuga ngo notanga igishoro chomanuka nohomba sinomenye kumba bwira warushe ugasinzira ukasa ni nkaba bahungu baba mu kiciro cy'akabiri cyo guhishura baza babona barozi gusa tuhishurirwa Yesu amen tugahishurirwa imyuka tugahishurirwa Imana iyo wahishuriwe Yesu hanyuma ntube ubuzima bw'ijambo n'amasengesho uzutera intambwe ukamenya iby'imyuka wazusenga ukabona ibintu bibi gusa hari abantu bazahunga ku manywa nguriya muntu ngo baramuketse ino Nairobi ndi uzu muntu w'umugabo utandaza ufite igishoro wiza karangiza secondaire na kaminuza kuvuga ngo azatinye umugore kumanywa cyangwa umugabo w'umucuraguzi ngo ntaza musohoze amaze ninjoro akigira inama yo kuryama yambaye gusa uwo mugabo w'ubwoba kumanywa hanyuma agasinzira garamye akasama kagoro abarozi ndi bakeneye ifunguzo ziwawe si nk'abajumu bo gukora mu kanwa uzubahunga kumanywa kamusanga yagira ngo zibabona imana bakabona abagore uzi kuvuga ngo mugizi yinga mu masengesho kurabona abagore ntiwabona imana nimba utinya abantu ukicamba uyu mubiri wewe n'umugabo n'abantu hawe uza ndakurahira kuri nta kwizera ufite kuzokuzura bazabahamba bagashiraho beta uzozuka uzozuka bazabaje guhamba bagacukura bakagerefu ubu nyine babona ifaranga bene wanyu babatwerere bagashiraho beto bagashiraho namakaro wozuka
wozuka baraguhambanya ubwoba wewe umuri ibyero muze ngo ubwo umwami yasankunda sema haleluya ngongize gutya ngombonye ngikintu cyumvishe iyo uhumu uzubona umwijima wabonye yesu muri ibyero muze ngo zaningi ngimana ngo ikwereke kwereke muza mubona imana yabantu babahuzima bwo gukiranuka bazababona imana amen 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 gukiranuka sinzi ko muzosubira kuvuga ngo tugaruke ariko nitutanagaruka amahoro ya Kristo aganze Amen. Chakabi. Yes, man. Chukai. Amen. Chakabi. Mukuyoborwa no kwizera Imana. No kumenya agaciro ko kwatu imbaraga z'uri. Amen. Hari abantu bavutse mu miryango barakizwa. Amen. Agasanga umuryango wabo hari ukuntu umeze. Muri sense kamvuge muri sense negative. Akavuka atari kimuka. Akavuka atarwaye mu mutwe. Kucyumweru tuziga gukura mu bice bitatu avamili nzatinda kuri icyo narivuze hanyuma agakizwa yamara gukizwa akagira ibyifuzo azasenge bamwe baruwa bakavuga ngo basaba bakora mayitaje tiyizere ko Imana yo muhindura ubwe amen mu gihe ibishaka ngo ni imari zahindure n'amateka y'umuryango yamara kazavuga ngo Imana ishobora byose
akabwira abantu ngo bahe Imana icyubahiro bakazamura amaboko. Abadakijijwe bataba mu mwuka cyane bamara bakamukwena bakavuga ngo se Imana ishobora byose yananiwe byose wabo. Iriya mana azavuga arayigira n'amakuru yafashe ni igipindi cyangwa bamubye atumva neza. Ntabwo tumenyera Imana gusa kugira ngo izatujane mu ijuru. Amen. Turayimenya ngo tuyimenyeshe abandi. Amen. Ngo tubone ibyo ikora muri ubu buzima kuri twe no ku bandi kugira ngo ituremere amashimwe n'ubuhamya. Kuko bayizi Bibiliya izivuga ngo babazi Imana yawe azakora by'ubutwari. Kubera kutize ubu nyine tuvuga ngo abantu bizeye ko Imana ikora igitangaza abarokore benshi bakunda kubesha. Apana bose benshi njyewe narabibabwiye ejo njyewe natinze muri katolike cyane cyane igihe kirekire. Umukatolika uri hano ntagira ikibazo, nawe nakenera kuza azaza kandi nakomeza gukorera Imana aho ngaho amahoro ya Yesu. Abahungu benshi b'abapolo n'abakobwa baza babesha abantu baro bakabeshera Imana akavuga ngo Imana yavuze ntako yamubwiye akavuga akananirwa gusenga ntavuga icyanditswe ntavuge amasezerano ntavuge ibyo Imana yakorera abantu kandi ngo mubusheke cyo cyamureye kabiri gatatu mwaka ugashira pasiteri aza kubona kakwihore muno hari mwinki maze hezo nibigori cyangwa turatera kuramiriza iki umuntu umwe yaranezerewe kubwo ubuntu bw'Imana yumva yotera karuru we urabikopeye utari muri dimension altitude yaragezemo impango gusa zo kwigana tushaka kw'Imana kwihishurira utegereje ibyo abantu bazokora kuri social media nawe ngo bari byo uzokopera wiga reka nkubwire umuntu yo kwamiriza. Amen. Imana igakora ikintu wewe wamiriza ntihagira ikiba kuko urwego yamiririjemo sirwo wamiririjemo wewe wewe wamije umwigana iwe yamije hari ico yabonye wavumbuye ibya. Umunezero nuko tureba mu gatsinzino hawe. Ingaruka za bwa burerebuke. Mu by'ukuri bavuga ngo navuye ikamembe nje kureba tarukire. Nisi sibyo ntayikora mu bizonere. Mfite impamvu yo kuririmba numva nuzuye amashime by'ukuri Uwiteka yakoze umurimo yatembesheje amazi meza mu mitima igoye umwuma by'ukuri Uwiteka yakoze umurimo n'ukuri Urabye
mukuru mutima wanje urabyemeza wera ni wowe sema haleluya haleluya ubundi dutegerezwa gusenga imana twizere tukabyinira imana twizere tukabwiriza imana twizere tugasenga tukiyiririza imana tubabaza imibiri yacu tubikora ku bw'icyo uhere cy'imana tugira dute twizere umusoro utizera imbaraga z'imana yizeye n'impinduka z'ubuzima bwe hari abantu bari hano batazi igihe bazagira hanze badafite ibindi byiringiro ko Imana yokorera ibindi bintu hano mbere yuko baje hanze Imana itubabarire cyane buriya kwizera amen kuza kubona ibirenze by'imbone zisingira kuza kureba kuri buri hari abantu basetinze mu bitekerezo ko batokirira muri Afrika batohaterera imbere batahabonera ubuntu bw'Imana basenga ngo Imana izobageze kure aho bazamera neza kandi bakirengagiza ko bacumbitse mu mazu y'abantu bameze neza muri Afrika buriya bamuzene bamukecuru ibyo bari gukora barabikoze barababyaye barabareze barabigishije kugeza aho mwagarukiye amen new generation igomba kugira ibindi bitekerezo ugomba kugira mindset yuzuye umwuka w'Imana imurikiye ibona ibintu nk'uko Imana ibibona mukagendera mu kwizera mugataramira mu kwizera mugakorera mu kwizera mugategerereza amasezerano y'Imana mu kwizera amen Bibiliya isivuga gatandatu 11 gatandatu abaheburayo ngo ntibishoboka ko utizera ayinezeza wegera imana wese akwiriye kwizera kwemera kuko iriho kandi kagorora abayishaka amen amen nushaka kugaragaza uruhare rwawe uzakiranuke kandi wizere imana buri imana wizere bibiliya isivuga ngo hahirwa umuntu wizera uwiteka uwiteka ngo akamubera ibyiringiro amen ujye usenga wizere utarame wizeye hanyuma umenye imbaraga z'ururi wature icyo uzobaca hari abantu bazamavuga ngo ndakenye turi abakene tuzoguma dukene baste muzakura abantu mu bitekerezo umuntu yovuka umuntu na Bill Gates yarabivuze yayifite umuntu ntaza hitamo aho avuka nuko avuka umuntu ntawuza uhitamo kuvuka mu bukene cyangwa mu bukire ariko umuntu yohitamo gusaza ke wobihitamo unakubwira abasore hari mu Rwanda hano muteye imbere Imana ibaho umugisha ariko no mu Rwanda abasore bigishwa bameze neza ko baragenda bamera neza tibigezweho amen gusirimba dilendi osamiti mu mahuduma mutaja ku kazi nta kiraro gihari yego nta nkamanta n'imboga ni ukuvuga ngo kugira ngo zabi mafamu yino zikagenda n'imbere izindi zikagenda n'amata mwazishatse ngo mana ungirire neza ngumpe imbaraga ngo ikwihishurire umenye ico gukora mu gihe cyawe bakwibwira ngo kurasaba imbaraga ntuheruka kwa muganga nta serumu uranywa umwaka urashize ukeneye izihe zindi imbaraga zo kugira ngo urasimba ku gacimbo tukazidodesha cyangwa ugahinda ukeneye izihe zindi imbaraga tuhishuriwe gusa icyo ukeneye ni uguhishura tugomba kubaho ubuzima bwizera imana sema haleluya abasore bizera amen bemeye uburere
bahaya bakorana ubushake bwose sema haleluya haleluya oh hinduisti na mate botezi torembe botezi miryango yanyu amen amen yes botezi torera imbere boteza imiryango imbere amen bahaye bakorana ubushake bakiranuka buzuye kwizera bogera kuri arambwira twarimo tuvugana iby'ubuzima arambwira ngo sinzi uko muzambwira urabatesi muri twe turabatesi turabatatu biwanyu tukaza tubeshana ikintu ufite nimba ufite n'inzu ikunani ku kibanza bagukeneye umunani baguhaye nanje bambaye iwanje umunani nshobora kuburiya no cyangwa hano ariko nje nawe duhe dushaka ibintu tukibana muri kano kazi ka kazi twakora narahiye abantu ntawe uzakora ikintu cyo nokora muri kakazi muri amafaranga nta habe n'ubwo yorara kibiku ikintu umuntu wabzawe n'umugore yakoze umuntu babzariye kwa muganga cyangwa bakamuzariye nawe bakamusharira yego akagikora kiri muri ubu buzima akakibona akavuga ngo izindi imbaraga z'amaboko ye akabicabona atarasenze uwo kibona kabiri warasenze ubaye ufite determination kaza mugira ubwoba wotunga imodoka nyinshi warukagira za rukururana nimba baza bazishaka bataza baziba baza badandaza bakunguka ugabanyije kurya n'amasaha atari kuri gahunda ugakora usaving woruhukagira isifaranga wibuze hari abantu baza barya bakarya n'amasaha atari ayo kurya hari abantu baza barya bakarya n'amasaha atari ayo kurya akarya amafaranga yari akarya adashonje kugira gusangwa yamara ziringiro byejo ta plan ta gahunda ariko iyo twizera imana nubwo abraham atatu nubwo israheli gitotwe imana ni ndaka watwese hari gihe abahungu bazaba banezerwa kazi na gutya ukavugira ngo imana ni kanyira cyangwa se wa ni ndaka watwese tukazo twifatira ngo tukane yo gusubiza nanja yo gusubiza icyo yaguhaye cyo yampaye yo kikora aho yakugejeje sinkigihembe washire ndashira nkumwaka sinkikinyejana sinkikinyaga igihumbi ahorawe Amen. Ikora ibirenze. Yego. Bibiri iravuga ngo ibasha gukora cyane. Ibiruta ibyo dusaba nibyo twibwira. Kuko ubuntu bwayo buri bitwa bwa dukorera. Amen. Amen. Nukiranuka ukabaho ubuzima bwize. Amen. Amen. Uzakorera Imana mu gihe cyawe. Nge nigeze gukora akazi ku muzamu tugatarama nkuko itaramo cyagera hagati amasaha kare ndasohoka hanze ngahamagara njyewe gutarama narakuze kishura amafaranga yanjye nkabwira umuntu ngo mfashe aya mafaranga ejo sinzakore waha umusizi wawe n'uwanjye ngiye gutarama igisenge kishura amafaranga kuri fasha akazi gutya musumu muhungu marambi ngoje dewo ndi karame ngonzo kwirukana tibikunda yari chef uzoni once ali akazi ngonzo kwirukana yari chef ndamubwira ngonzo kwirukana zo kwirukana usubiri wanyu cyangwa utangire
kubumba amatafari amazararaka umujinya umarenge ngo sinubu gupimira uyu mugabo ndambukanje igikondo mbwira abagabo b'inshuti zanjye tubageza dusengana ku musozi kuri Afrika kinabwiye shefu kuntu none mufasha kumusengera twagiye impaka imana indinde kabisa ngo buce ya masinda bamanguka imodoka yegeza koresha amabaye tumare uraho sha tinda waranirukanye cyangwa yarakwiye mutima gwa rugiye gusura muri teko cyane kandi we kandi nawe uravuze muzanuka jewe ntibazanikwa na nzosize jewe gasabye akazi nzogasize imana iza kuza naragasabye ubuce ndandika kubera impamvu zanje bwite seze yakakasa wadukorera kuri ya vinyego ndayiko cyatse kuvuga iki nagize ubwoba icyo gihe umwanya hanyuma njya gusenga imana nari nzi ko nawe ntavuze ibintu byiza kubwira umuntu ukuyoboye gutya ariko yarambabaje yansindiye kunirukana sinshaka kudefanda icyo namubwira ariko nashatse kubwira imana iyo ibishoboye uwo kwirukana shefu bibaho nusenga uzawizera numara kwizera utegereza usenge ukiranuka usenge wizeye usenge ufite umwe imana izakorera itangazo mubeho ubuzima bukiranuka muyoborwe no kwizera mumenye akamaro kuri somera mu migani dusoza hari abantu baza batinya kuvuga ibintu ngo abandi nibabimenya ngo ntibizoba ino muri Kenya barahaba pasa uza wamuvuga cumi n'umunani makumyabiri na rimwe imigani ugomba gusobanukirwa akamaro kuri ukamenya kwatura uhagaze mu kwizera ururimi rwiza nirwo ruhaza inda y'umuntu nirwo rujya ruhaza inda y'umuntu kandi amagambo meza agira yunguka aha niyo amuhesha guhaga aha ururimi nirwo rwica aha kandi nirwo rukiza aha abarukunda bazatungwa n'icyo ruzana amen mumvishe imbaraga z'ururimi ni hatari bakecu nirwo ruza ruhaza inda y'umuntu atagishoboye kuja isiri na Mombasa ururimi rwiza abafite abakazana babo babana kubafasha abana mudafite umujinya mudahemucira ivudika mubashekerera zotume baja isiri bakabazanira ibindi bishora bishusha ururimi rwiza ururimi nirwo ngo ruza rwica kandi nirwo rukira Dawudi yageze avuga ari muri insecurity azungurutswe n'ibibazo akavuga ngo sinzapfa nzarama kugira ngo ntekerereze abantu sema haleluya uza watura iki kubwo kwizera uyu mugabo turaze sinzi uko asigaye avuga ubu nyine muri Kenya ariko iriya twabaga yageze yatura neza nundi ngo ni Rukema John uramuzi Rukema John wabaga muri ala yerutse ageze bari kuganira bari hehe
bari baradeveropye kuvuga neza kwatura neza hari abantu bazamavuga ngo nzopfa mfite ibibazo ndago nubundi nutatubwira uzopfa wari igiti nacyo kiza kiba ariko kwatura neza sema haleluya biciye mu mbaraga zo kwizera nzakora iby'ubutwari nzagera ha Dawudi yageze avuga ngo nukuri kugirirwa neza n'imbabazi z'Imana bizanyomaho iminsi yose nkiriho nanje nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose uzawatura uzubona abana barwaye ukatura uzubona wahombye ukatura kubera imbaraga zo kwize uzubona byagoranye mu buzima mu rugo takirimo ukatura jewe hari kintu namwe kandi nize amen iby'Imana yahaye abandi amen babishatse cyangwa basenze mpagurutse cyangwa ngasenga iyo bibi uzumuhungu umushaka wishima mu gitondo bamugurira ipatara kayisatura ngo inege bayimuguriye nyamara bakamubwira ngo nahagarikira amatera ukemera ngo uze imbere wambaye ipataro bakuguriye waranayisatuye ngo ikwegere turi inyangamugayo nimba hari ikintu kiza kibera umuntu habe nubwo cyo bari icyama nicyo wigura mpaguruke tutambire urasubira wibuke gucuranga kwa kundi Amasezerano Umwami Suyakose Kasea yakomere Cheje imbaraga Zombo saraba Amasezerano Amasezerano Umwami Yesu Yamai Yose Sezerano, Umwami Yesu yampaye, yose yayakomeye, sheje imbaraga z'umusaraba. Aminategereje, ngabe udategereje gusigira icyo wabwiye. Ni kenshi nakomeza umutima wawe turakwizeye. Quizzer
umutima wanjye urakwizeye umutima wanjye ayiwe umutima wanjye urakwizeye umutima wanjye urakwizeye umutima wanjye urakwizeye Mwishi.